Uko ari njye Uwiteka ndi Mana yawe, ni njyewe Mana yonyine itegeka bigatungana, kandi ndi Uwiteka nibuka isezerano. Ingoma ibihumbi nzaguhanagura amarira yose, nzakugarura ngukure mu bunyage nguhe kugwira. Jambo ryose ritaragera ku rurimi rwawe, mba namaze kuryumva. Jambo ryose ritaragera ku rurimi rwawe, mba namaze kuryumva. Ndagukomeje nzakuba hafi, nzakubera ingabo y'amahina. Kuko ubuzima bwawe ndabuzi neza, sinzagusiga namba ngurengane. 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 Ku rugamba nta mwanzi n'umwe uzakugera amacumu, ku rugerero sinzagusiga wenyine. Kuko ubuzima bwawe ndabuzi neza, sinzagusiga namba ngurengane. Kuko ubuzima bwawe ndabuzi neza, sinzagusiga namba ngurengane. Merci. Amakuru ni meza. Hari pressure, hari imbogamizi wagize kuri stage? So ibintu byose byari bimeze neza? Hanze hari amajwi menshi ari gutuma nyine bitagenda neza. Kuko ndumva ntabwo muri kugendana na piano, muri gusigana. Sinzi niba ari ikibazo cy'ayo majwi ko kwenda tubanye menshi. Hello. Rise and shine the world. Hello. Hari byinshura nabyo bikababaza umutima wawe, maze watakambira Imana igasa nkaho itakwitayeho. Kubaho ukumva ntacyo bikikumariye, urababaye nshuti. Wasubiza amasi yuvuye, ni kure kandi ni habi cyane.
watekereza naho ugiye bikagukomeretsa umutima nyamara wareba abandi uko babayeho rwose ukiheba cuti ibyunyuramo biruhije cuti nibyigihe gitoya nibihoraho nibigatume uteshuka ngure kimana imana idahemuka byuyizera yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije n'ubyisezerano ryayo risa nk'aho ritinda ntabwo rizahera byuyizera n'ubyisezerano ryayo risa nk'aho ritinda ntabwo rizahera byuyizera